Ikaze mwese mukuri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Muzinduko rw'akazi rw'umunsi umwe nk'imboni y'akarere ka Gisagara, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Ngabitsinze Jean Chrysostome yasuye akarere ka Gisagara kugira ngo akomeze kungurana inama n'abakozi b'akarere ka Gisagara, ariko kandi anasura ibikorwa by'iterambere by'akarere ka Gisagara kugira ngo akore ubujyanama hanabeho na gahunda yo kwihutisha ibikorwa binyuranye cyane cyane bishingiye ku buhinzi n'ubworozi biri gukorwa hirya no hino mu karere ka Gisagara. Muri uruzinduko, nyakubahwa Minisitiri Ngabitsinze Jean Chrysostome yasuye igishanga cya Ngiryi, asura Mamba ndetse n'amashuri ari kubakwa Imamba, agera ku bunikiro bw'imyaka bwa Musha, asoza ajyana inama n'abakozi b'akarere ka Gisagara kugira ngo bafatire ingamba hamwe zo kwihutisha imihigo ya 2022-2021. Byinshi byaranze uruzinduko rw'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Ngabitsinze Jean Chrysostome mu karere ka Gisagara nibyo tugarukaho muri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa kandi kugezwa n'akarere ka Gisagara. Nyandi Theo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese. Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome niwe mboni y'akarere ka Gisagara. Mu gukomeza kugira inama ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara kugira ngo bugume ku isonga mu kwesa imihigo, Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yagiriye uruzinduko rw'umunsi umwe mu karere ka Gisagara, ahanini agamije gusura ibikorwa by'iterambere biri gukorwa mu karere ka Gisagara, ariko kandi no kugira ngo agirane inama n'abakozi b'akarere ka Gisagara babashe gufatira ingamba hamwe zo kwihutisha imihigo ya 2022-2021 igeze ku gihe kingana n'amezi atandatu ishyirwa mu bikorwa. Muri uruzinduko, Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yarutangiriye mu murenge wa Musha mu gishanga cya Ngiryi. Ikiri mu murenge wa Musha, Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yagize ibihe byo kuganira n'abaturage bibumbiye muri koperative ikora muri iki gishanga kugira ngo bungurane inama ku buryo igishanga cyabyazwe umusaruro neza maze bikababyarira inyungu, ariko kandi bikanarumbura umusaruro mu karere ka Gisagara. Honorable Jean Chrysostome yashimiye aba bahinzi uburyo bakoresha ubutaka neza, gukoresha imbuto y'indobanure ndetse n'inyongera musaruro kugira ngo kibyare umusaruro mwinshi maze bihaze mu biribwa basagurire n'amasoko biteze imbere mu miryango yabo. Akarere ka Gisagara karakataje mu gutunganya ibishanga kugira ngo bibyare umusaruro mwinshi uhaza abaturage, ariko kandi bagasagurira n'amasoko yaba yo mbere mu karere ka Gisagara, ariko kandi nayo turere duturanye n'akarere ka Gisagara nk'akarere ka Nyanza, Nyaruguru ndetse na Huye. Mu gukomeza gutunganya ibishanga ku bufatanye n'umushinga Koyika, hari igishanga kigiye gutunganywa mu murenge wa Mamba, nacyo Ministre Ngabitsinze Jean Chrysostome yaragisuye kugira ngo yerekwe uko uyu mushinga wo gutunganya kino gishanga uteguye. Iki gishanga kizatunganywa ku bufatanye n'umushinga Koyika uri gukorera mu karere ka Gisagara mu minsi ya vuba. Ni igishanga kitezweho kuzamura umusaruro cyane muri uyu murenge wa Mamba, ndetse abaturage baho bakaba biteguye kuzakibyaza umusaruro mu gihe kizaba kimaze gutunganywa. Ibyumba by'amashuri biri kubakwa hirya no hino mu mirenge yose uko ari 13 igize akarere ka Gisagara. Mu murenge wa Mamba naho ibyumba by'amashuri biri kubakwa bigeze ku gero cyiza. Aha naho ni hamwe Ministre Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yasuye kugira ngo arebe aho imirimo yo kubaka ibyumba by'amashuri mu karere ka Gisagara igeze ishyirwa mu bikorwa. Ibi byumba bitanga icyizere ko byigirwamo mu minsi ya vuba, ni ishusho y'ibindi byumba byinshi bikubaka hirya no hino mu karere ka Gisagara bizigirwamo n'abana b'akarere ka Gisagara, bigabafasha kwigira hafi yabo kugira ngo ireme ry'uburezi rikomeze ritere imbere. Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yashimye aho iyi mirimo igeze ikorwa, asaba ko imirimo yakomeza kwihutishwa kugira ngo ibi byumba byigirwemo mu minsi ya vuba. Akarere ka Gisagara nagashimiye kuko nyirango n'umukwesa imihigo byagaragaye ko kazamutse rwose, umwanya wa kane n'umwanya mwiza, ntashidikanya ko bazakomeza no gukora neza. Rero nk'imbone nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo navuga cyo ni uko rwose Gisagara turashima byinshi byagezweho twafashijwemo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse na gahunda y'igihugu muri rusange, kandi tunizeza ko tuzakomeza gushyiramo imbaraga kubera yuko biragaragara ko tugana heza. Nyango mwabonye nk'amashuri, amashuri muri Gisagara turimo twubaka ibyumba birenga 70, turi hafi 90% karenga mu kubyuzuza. Aho naho ni ikigaragaza ko Gisagara rwose ifite gahunda kandi mu buryo bufatika. Ya COVID rwose barayirinda neza, hari amazi yo gukaraba, hari alcohol yo kwica udubo twa turi kunje twa COVID, abana bambaye udupfukamunwa, kandi none n'ibyo by'amashuri byubatswe kugira ngo hazazemo ushike budakabije buzanaveho burundu. Ndamye rero ko nta bibazo tuzagira, ari amashuri tuzagutariza abandi bana yo yuzuye neza ku buryo COVID nta mihangayiko yagomba kudutera cyane hano muri Gisagara.
ubuhunikiro bw'imyaka bwa Musha buri mu murenge wa Musha ni bumwe mu bwo Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi akaba n'imboni y'akarere ka Gisagara yasuye mu kureba uburyo abaturage b'akarere ka Gisagara bahunika imyaka mu rwego rwo kugira ngo umusaruro wabo uhunikwe neza bibabyarire umusaruro biteze imbere mu miryango yabo. Mu kubusura Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yashimye uburyo abaturage b'umurenge wa Musha babika imyaka yabo abashishikariza gukomeza kubikora gutya kugira ngo barwanye inzara biteze imbere mu miryango yabo basagurire n'amasoko. Asoza uruzinduko rw'umunsi umwe yagiriye mu karere ka Gisagara Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome yagiranye inama n'abakozi b'akarere kugira ngo bafatire ingamba hamwe mu kwihutisha imihigo ya 2021 igeze ku mezi atanu ishyirwa mu bikorwa. Mu kiganiro kirekire yagiranye n'abakozi b'akarere yabasabye gukomeza kuba ku isonga mu kwesa imihigo bagakomeza kuguma mu ngamba kugira ngo bese imihigo neza kandi ku gihe. Yabasabye kwihutisha imihigo iri inyuma buri wese agakoresha imbaraga ze zose kugira ngo imihigo y'akarere ka Gisagara izeswe ku kigero cyiza nk'uko byagenze mu mwaka w'imihigo ushize wa 2019-2020. Yabashimiye imbaraga bakoresheje mu mwaka w'imihigo ushize byatumye akarere ka Gisagara kaza ku mwanya wa kane ku rwego rw'igihugu mu kwesa imihigo ya 2019-2020. Urugero rwanjye nta nubwo buri rushingiye cyane kuri ministeri runaka kuko naje nk'imboni imboni ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika no muri kano karere ari naho ndareba ibintu bitandukanye. Aho nk'uko rubajije ku buhinzi n'ubundi hari gahunda zirimo gutunganya ibishanga ngira ngo mwabonye nk'umushinga dufitanye n'abakoreya bakoyika uzatunganya igishanga kinini ndetse n'ahari twaciye ubona hari igishanga kitameze neza ariko Jayike Kayemi bafasha nako turifuza ko nayo cyazatunganywa kandi twamaze kumenya yuko byarabazwe gisigaye no kureba ikigomba gukoreka. Ikindi twabonye ariko ni uko na koperative uburyo ikorana n'inganda naho hagomba kuzamo ikintu cya noga kuko wabonaga yuko bagakora amafaranga bemerewe ariko batahise bahabwa yagahimbaza musikiri ko nabita mu Kinyarwanda yose ni ibibazo umuntu agiye areba ariko ikiba kigenewe no kugira ngo bikemuke. Hanyuma rero nka ministeri nk'uko mwarimo bivuze y'ubuhinzi n'ubyumwihariko hari gahunda ndende yo gutunganya ibishanga kuko si hano honyine muri Gisagara iyo ugiye hirya no hino usanga hari ibishanga bigomba gutunganywa. Gusa icyo navuga ni uko ibishanga bihenda ntabwo ari ikintu wakora umunsi umwe gusa birasaba igenamigambi ryiza ndetse abantu bakamenya n'ibizakenewe kuko bingana mu gihe runaka noneho n'abahinzi bakabigenderaho bashobora gutunganya neza uburyo bwo guhinga kwabo banagendeye kuri iyo gahunda y'igenamigambi rya Leta ariko ibyo turabishinzwe kandi tuzabikora nta kibazo. Impanuro ni uko ibikorwa byose byakorwa remezo bizasaba n'ubundi ababyitaho ba mbere ni abahinzi n'amakoperative abarirwamo kuko niwo n'ubundi baba babikoresha umunsi ku wundi. Reka mbashimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi. Uyu munsi twarebeye hamwe ibigendanye n'uruzinduko rwa nyakubahwa umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Honorable Ngabitsinze Jean Chrysostome akaba n'imboni y'akarere ka Gisagara. Uruzinduko rwe rwibanze cyane ku gusura ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi biri mu mirenge ya Musha na Mamba ariko agirana n'ikiganiro n'abakozi b'akarere ka Gisagara mu rwego rwo kwihutisha imihigo ya 2021 ariko kandi no kubashimira uburyo bitwaye neza mu mihigo iheruka ya 2019-2020. Ikiganiro nk'iki n'ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye kw'ikiganiro wasura urubuga rwa internet rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw. Na Riteo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.